reka njye kuri cya gice badusomeye cyo mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 19 umurongo wa mbere. Ni amagambo basomye mu gice basomye ngira ngo tuvugeho gatoya. Ni ukuvuga abantu bo mu Efeso babayeho mu buzima bw'ubukristo, ariko muri ubwo buzima bw'ubukristo no guterera umusozi no kumenya Kristo baza guheranwa n'ikintu cyitwa umugenzo cyangwa se umubatizo, kuko bari barabatijwe muri Yorodani aho Yesu yabatijwe, babatizwa na Yohana. Noneho bo muri bo bicara biringiye ko ari abakristo ari abagenzi bagana mu ijuru. Uko babasomeye ko Apolo ari Korinto anyura mu bihugu byo haraguru basohora mu Efeso. Noneho Pawulo agezeyo atangira kubabwiriza iby'ubutumwa bwiza, arababwira ati yemwe n'abakobwa mwe n'abahungu ko mwamenyeje Yesu mukaba muri kubyina, mwamenyeje yuko Umwuka Wera ariho. Batangira bose kurebana. None arababwira ati ndibuka amagambo Pawulo nanone yandikiye Abefeso, arababwira ngo ibyaha byose bizababarirwa, ariko abafite Umwuka Wera ntibasigira bababarirwa na rimwe. Abefeso igice cya 4:30. Imana itugirire neza. Ngo Pawulo atangira kubigisha no kubabwiriza ijambo ry'Imana. Barangije baramwitegereza bati nubwo uri kutwigisha, reka tukubwire ko twakiriye Yesu nk'umukiza kuko twe twarabatijwe. Ndashaka kuvuga mu makorali n'itorero turafitemo abantu babatijwe, twese twarabatijwe, nanjye narabatijwe. Ariko icyo Pawulo yashaka kubabwira, nubwo bari barabatijwe, barimo abo bantu bo mu Efeso bari bariho umugayo, kuko ntabwo bari bazi ukuntu Kristo agira neza. Aya magambo uyumve neza, uyakure mu Efeso yashire kuri Jacqueline, yakure mu Efeso yashire kuri Tofili, yakure mu Efeso uyashire kuri mwembe. Ni ukuvuga bari babayeho mu buzima bumva ko ari abakristo, ariko muri bo hari icyo bari babuze. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nuko Pawulo atangira kubigisha, atangira kubasobanurira iby'umubatizo, atangira kubasobanurira kubatizwa icyo ari cyo. No hanze ibyo bibaho, ugasanga bamwe baravuga ngo njye nabatijwe mu mazi menshi, ngo wowe wabatijwe ku gahanga. Ntabwo itorero ribatiza ku gahanga, nta n'ibyo ndabona. Ahubwo aho nabonye bafata amazi bakayasuka umuntu ku mutwe, mu gahanga bagashyiramo ikimenyetso cy'umusaraba. Ni ukuvuga abantu benshi baheranwa n'icyo, bakumva yuko kubatizwa amazi ari umubatizo, ariko Bibiliya bivuga neza amazi ni ikimenyetso gishushanya umuntu bw'imbere bwo mu mutima. Amazi ubwayo ayo ntabwo ari umubatizo. Ijambo umubatizo ni ukwihana ibyaha, ukizera Kristo nk'umukiza. Dufite abantu benshi rero babatijwe bamera nk'abariya b'Efeso, biringira umubatizo, cyokoze bandika mu bitabo by'itorero, ariko uyu munsi wabagenzura ntabwo ari abakirisitu bagana mu rugendo rugana mu ijuru. Amazi rero ndabibutsa umugaragu w'Imana witwa Yohana, yakuriye mu butayu bw'Iyudaya. Imana yashatse ko akurira aho hantu hatari heza cyane, kugira ngo uyu munsi nitumusoma tukamuvuga azagire ibihamya, azagire ibyo avuga, kandi muri twe tubone yuko yabayeho mu buzima bubi. Uwo ni wowe wabatije Yesu. Nawe ubwe yari bigaragara ngo ndimo ndabatirisha amazi, ariko hanyuma hazaza babatirisha iki? Umwuka Wera n'iki? N'umuriro. Bene data, uwo yaraje. Hano hirya no hino hari inyigisho. Umuntu akakubwira ngo Yesu igihe yabatizwaga mu ruzi Yorodani ntabwo yigeze akora urugendo, naho Yesu yaraje. Bivuga ngo iyo aba ari Musanze yashoboraga kubatizwa muri Bukungu. Ntabwo abantu bo muri Amerika bagombaga kuva muri Amerika ngo baze kubatizwa muri Bukungu ya hano Musanze.
ni nako uruzi Yorodani tubona mu bihugu by'Uburayi, muri Afurika nta Yorodani irimo, mu Rwanda nta Yorodani irimo. Icyo tuzi n'amazi, iyo ni igito. Nk'uko uyu munsi bicara muri gusenga mu buryo bw'umwuka, bagakubwira ngo Imana ikwise Dawidi. Wa Dawidi wanditswe mu gitabo cya Bibiliya, ariko ni ukukwishimira ntabwo uri Dawidi. Aya magambo muyumve neza, ntabwo nibuze kuyatindaho cyane. Izo ni inyigisho aho kubatizwa wenda rimwe na rimwe bajya basiga, ariko majije gusoma kino gice nasanyemo intego ivuga ngo mbese ugeze he utere umusozi. Abantu benshi biringira ko kuba abakristo ari ibintu byoroshye, murabyina mukanezerwa bikaba ibintu byiza, ariko uru ni urugendo, bakwita urugendo rwo kuzamuka no guterera umusozi. Uriya Pawulo yari umuyuda, kandi Bibiliya itubwira, ndashaka kuvuga uriya Pawulo wa mbere, kandi Bibiliya itubwira yuko muri ubwo buyuda bwe yari umuhanga kandi umunyabwenge cyane. Yakoreraga Imana, akaririmba, agasenga, akabwiriza, ariko muri we ntabwo yarakiriye Yesu nk'umukiza we. Ese wowe uyu munsi tugiye gusenga Imana, ntabwo ndibuze kujya kure cyane, tugiye gusenga Imana. Ese wowe waba uri umuyuda umeze ute? Waba warakiriye Yesu nk'umukiza? Waba umeze nk'uriya Pawulo? Mu rugendo ugeze he? Waba wiringiye uko wabatijwe? Waba waragiye muri Menge? Waba waragiye mu hehe? Uyu munsi bene data ndababwire ngo twongere twakire Yesu nk'umukiza. Bita ijambo rivuga rero, narikomeye ijambo rivuga ngo mbese mu rugendo, mbese mu musozi urimo uzamuka, mu rugendo uwo musozi urimo uzamuka uterera, waba ugeze hehe? Reka mbabwire agatekerezo. Umugabo yagize gutya aragenda, nyuma babwita ajya buriya ijambo nawe mukwiye. Abizi Ikinyarwanda neza, hari ibyo bita ngo ni ugukosha, kugira gute, injangwe se n'ukuntu ntabwo ugira, keretse imbwa. Injangwe baracira n'imbu, imbwa nayo baracira, n'injangwe baracira. Umugabo yaragiye aja gucirira injangwe, maze kuyicirira atangira kwitoza uburyo bwo gukora no uburyo bwo kwiga abana be uko bakora. Noneho injangwe izamuka iri kwiga uko abakobwa b'uwo mugabo n'abahungu bakoraga. Uko kazamukaga kuko kanywaga amata, umugabo abona ni keza, atangira no kudatoza kujya gaterura ibisorori bibiri, abantu bagatahura bakajya. Rimwe rero ababonye umushyitsi, abonye umushyitsi ati gusa, injangwe y'ibwiriza iragenda ija hafi y'ibisorori, irangije ikuraho, izamura ubushanja, ikuraho ibipfundikizo. Noneho wa mugabo abwira umushyitsi ati ikiri n'ibiti. Yiringiraga ko umushyitsi ari buze kumushima yuko ari umuhanga mu kwigisha no gutoza. Umushyitsi aratahura, arajya aramubwira ati rero nubwo ndiye, ariko umenye yuko iyi ni injangwe. Injangwe rero itandukanye n'abantu, ibyo abantu bakora, injangwe itandukanye. Umugabo aramubwira ati oya, utansebereza injangwe, kuko injangwe yanjye narayitoje kandi ikora ibintu neza, kandi ifite ubwenge nk'ubw'abana banjye. Umugabo aramubwira ati reka nkwereke, ikindi gihe n'ingaruka nzakwereka yuko injangwe yawe nta bwenge ifite. Umugabo aramubwira ati uzabimenya. Igero cyarageze aragaruka, ariko muri uko kugaruka muri urwo rugo, kugira ngo yereke wa mugabo ko ibyo yakoze n'iki bitari byo, afata imbeba zuzuye agakapu, aza zihetse mu gakapu imbeba nyinshi. None haraza wa mugabo aramubwira ati iminsi baragenda ya cyangwa se akiko avugaga ibijya bimeranye neza, aho subira injangwe iragenda. None mu munsi abari yiteguye bebe yabisanishira ku meza,
wa mugabo agiye gutahura kuna mugenzi we ati ngaho nawe ngwino wegere hano, injangwe ihagaze aho ngaho. Umugabo aratahuye agiye injangwe, arangije afata cya gikapu abagicumuriye hasi, ibyo bimusimbukiye hariya, ya njangwe biyisimbutseho, iteze hariya ibona ibimbe biteze hariya, iba yayisimbutseho, ibona yambe birasohotse, irangije ya njangwe isohokaho, iragenda ijya hanze. Umugabo aramubwira wa mushitsi ati rero abonye ibyo wirinda dore ya njangwe irashaka kuvuga iki? Irashaka kuvuga nimureke, niba dushaka guterera umusozi w'urugendo muri uyu murimo, nimureke tuguterere turorere kwishushanya. Ikirangirire ivuga muri yo, nubwo yakoraga neza ariko yari ishushanyaga. Yesu ashimye. Tugiye gusenga Imana, ariko mu gusenga Imana reka mbabwire, muracari bato, ni mwebwe ejo hazaza, ni mwebwe mudusimbura, ni mwebwe muba bishopu, ni mwebwe muba pastors, ni mwebwe muba bameya, ni mwebwe muba bagitifu. Nimureke uko mukura n'ubwenge mukurana n'amasomo mwiga n'ibyo mwiga nibikure muri sikirize, muri knowledge bizamuke, ariko nanone mugire Kristo muri byo kuba kwishushanya. Niba uri umuririmbyi, uririmbe nk'umugenzi ugana mu ijuru, wirinde kwishushanya. Niba uri umunyamasengesho, wumva guterera umusozi, ibikunaniza n'ibikuruhije tuzahura nabyo, ariko nubwo uzahura nabyo hari Yesu utabara. Haleluya. Dufite umurengezi Kristo, nicyo cyamuzanye tugiye gusenga Imana. Ese wowe ntabwo waba umeze nka Apolo? Ese mu rugendo rwawe ko tuzaba mu rusengero turirimba, dusenga, aho biwanyu nta kigucira urubanza? Ese papa na mama bagutangira ubuhamya? Ese iyo ugeze mu kigo cy'ishuri, diregitrise cyangwa se diregiteri cyangwa se perebe cyangwa perefete cyangwa se animatrise, aho bagutangira ubuhamya? Uyu ni umwanya wo kwisuzuma. Impamvu nakoresheje aya magambo, muraja kubona bisa gutandukana n'ubutumwa amaze iminsi mvugana, ariko uyu munsi tugiye kujya ku igaburo ryera. Uyu munsi tugiye gusangira igaburo ryera, umubiri n'amaraso bya Kristo yakumenewe uko yakupfiraga akakuzukira. Uyu munsi tugiye gusangira igaburo ryera, ariko tugiye kubisangira bimeze bite? Kitagira ngo nk'igihe byari bishoboka ko dusenga tugasimba, tukaja mu mwuka, ubuhanuzi bukamanuka, tukavuga ko hari ibitangaza Imana yongera gukora, duhereye ku ijambo ry'Imana ritubwira muri Bibiliya, ndetse tugasenga amasezerano tukongera tukayubukura, ndetse tukongera tukibutsa Imana ibyayo. Ariko Imana ngo ntabwo ijya yibagirwa, nta n'ubwo ihugikira, n'uyu munsi irakuzi. Ariko icyo ndiho n'icyo mpagazeho, tugiye gusangira igaburo ryera, tugiye kujya ku meza y'Umwami wacu, ariko wa mukobwa we, ariko wa muhungu we, tugiye kubisangira tumeze gutya. Ndirimbo ya 388, reka tuyifatikanye, twinginge muri uku kwifatikanya gusenga Imana. Bwira Imana uti Mwami, hari aho ntagutunganiye, umbabarira. Kandi muri uko kubabarira, umve ko Umwuka Wera atangiye gukora, umve ko hari imbaraga y'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira muri cya gice ngo nuko Apawulo abarambikaho ibiganza, arongera arababatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Ndashaka aho turi hano, njyewe uhagaze hano, nongere mbatizwe mve ku byaha. Nawe aho wicaye wongere ubatizwe mve ku byaha, kandi wumve ko ufite umukiza Kristo.
bitari ibyo cyaba ari ikibazo, bitari ibyo byaba ari ibibazo cyangwa se zaba ari ingorane zawe. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Niwagomba turafatikanya gusenga, ukomeze usengere mu mutima, usenge Imana Tumbira Yesu, tumbira Yesu, você bazamenya, você bazamenya, bazamenya, pare kububone, Mana turashimye umukoza umukozi w'umuhanga ntabwo ujya wirengagiza. Imana idahinduka, Imana ikora. Reka tugendere ku kigo bwacu, tugendere ku iterambere twese, dufashe umugambi wawe mwiza muri twe dusohoye. Basengera abakobwa mu izina rya Yesu bari ahantu, basore n'abasengera, abagabo n'abagore n'abasengere, bintu ubanye natwe, ubwoko bwawe wirongeye, twese wo gukiranira tureba imbabazi zawe, kandi reka umwuka wera afuwe, umwuka wera reka nihe, kugira ngo twumve tuvugana natwe, twumve umugambi wawe mwiza kuri twe, twumve umwami w'abantu ukigisha utwigisha, reka twabeshejwe nawe. Urakoze mwami w'abantu, ushimane ibishaka bikomeza bibeho mu izina rya Yesu, amen. Reka twongere abashyire bwacu Imana umugisha. Hanyuma twakiriye abanyeshuri bavuye kuri MIPC korali, babakiriye mu izina rya Yesu. Reka tubahereze amashyi menshi. Nakwifuriza nubwo musanzwe tugeze hagati, ariko Imana umugisha cyane. Turabakiriye n'indirimbo yanyu imwe, hanyuma dutanga ituro. Tatubideni adufashe ibiseke ahagarara imbere, hanyuma korali nawe ihagaze hano imbere iririmba n'indirimbo yabo. Niba ari worship, niba ari worship, niba ari korali bararirimba indirimbo yabo, barakurikirana barakoresha. Turabakiriye mu izina rya Yesu. Barasoza twitegura kwigabura ryera, basoza indirimbo yabo, kandi natwe dusoza gutura. Murakoze.
reka tubashimire cyane tubabwira amashyi bakoze cyane mube hafi muraza kongera reka dufate umwanya dusenga dushima Imana mu bwituro kandi dukomeza n'umwanya w'igaburo nyuma y'igaburo turajya murakomeza muramye muhimbaza Imana turafata uwo mwanya reka dusengere amaturo tuweze umwanya Imana nziza Imana ishobora byose turagushimye ko uri Imana nziza tugushimye kuko ituro rivuye mu biganza by'abana bawe reka ribe turabihumura neza kandi aho wakuye bongerere imbaraga n'ubuntu bwawe bagwize kandi ikindi gihe bazaze mu nzu yawe bafite ituro ryo gushimira no guhimbaza abatari bongere kubahereza ituro kugira ngo barusheho gushima kandi baguhimbaze kuri Imana naho natwe muri uyu mwanya tugiye kujya mu ijambo ryawe w'igaburo kugira ngo umwami utugaburire umubiri n'amaraso bikwiriye kandi imitima igiye kubyakirayo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Komeze amasengesho tujyana muri gahunda y'igaburo ryera. Yemwe bakundwa cyane umwami wacu bashaka guhabwa igaburo ryera ry'umubiri n'amaraso n'umukiza wacu Yesu Kristo, mukwiriye kwibuka yuko Pawulo wera yahuguraga abantu bose kwisuzumana umwete batarahamagara guhabwa kurya kuri mubiri uwo mubiri n'umugati no kunywera kuri icyo gikombe, kuko tuzi yuko umugisha duhabwa ari mwinshi iyo duhabwa iryo sakaramentu tuzanye imitima yihanye by'ukuri, kuko ubwo tuba turya ku mubiri wa Kristo tukanywa amaraso ye mu buryo bw'umwuka, ikiva muri ibyo